Ahanga ikindi kintu navuga cyangwa se irindi somo rikomeye tugomba kwigiramo nuko ubuzima bwawe bwo kuba umunyamugisha bwo kwitwa ko wamenye Imana bushobora gutuma hari ibintu bikoreka ku buzima bw'abandi kubera ko ubuzima bwawe burimo Imana ariko ntago ukwiye kubaho nk'aha hantu baramye ibyo bigirwa mana cyangwa se babaho muri ubwo buzima butubaha Imana ahubwo ugomba kubaho nk'umuntu w'Imana aho ugeze hose ukamenya ko uri umwambasaderi w'Imana no kuvuga ngo ambasaderi ntago atungwa n'igihugu arimo ahubwo atungwa n'igihugu cyamwohereje rero natwe niko twakaye tubaho aho twagiye ntago tuzafata imico yaho nkuko biri ngo abari byo bidutunga ari byo tugendera ahubwo reka ngusuhuze mwene data ukundwa n'Imana ndetse kandi nkomeze kwifuriza akomeza kugira ibihe byiza aho uri mu byuri murakora byose Imana ikomeze kwishimira ndetse kandi ikomeze ikugirire neza nijejwe no kongera kuguha ikaze hano kuri Bohoka TV aho ukurikirana inyigisho ibiganiro ubuhamya birushaho kugenda bitwereka gukora kw'Imana birushaho kugenda bitwegereza Imana Imana ibiguhera umugisha shimira umuntu wamaze gukora aho hasanditse subscribe cyangwa se abone akagenda dukurikirana uko dushyize ikiganiro ndetse akaza akacyumva akagisangiza abandi Imana ibaho umugisha ndetse kandi no kuri bagirire neza ibakomeze irushaho kugenda ibiyereka muri byose nago nagenda hakana akababwiye umuntu dukurikirana hano kuri Bohoka TV kugira ngo mbashishikarize kujya munywa amazi. Amazi ni meza afasha umubiri, afasha mu buzima bwacu bwa buri munsi. Hari igihe usanga umuntu afite akaoderi ko mu kanwa katari keza, rimwe na rimwe ataruka ati blosa, ataruka atagize gute, wenda hari ikibazo afite mu mubiri ariko uzajya kwa muganga baguha ibinini n'ibindi bizagufasha ariko umuntu ukomeye mu buzima kandi ushobora kugira umumaro no kunywa amazi. Amazi ukeneye kuyanywa mu gitondo, ukibyuka mbere yuko ugira ikindi kintu ukora ndetse ukagerageza kunywa amazi ari hejuru ya litiro imwe cyangwa ebyiri. Imana iguhe umugisha wagiye kuzajya ubikurikiza kandi bizagufasha bizatuma turushaho kugenda tubona ubuzima bwawe bugenda neza. Twishimire ko tubana hano ufite amagara mazima Imana ibahe umugisha karagaciyemo. Munyemerere rero nangire senga maze tukomeze tuganira kuri Bibiliya tugeze mu itangiriro igice cya 19 n'igice cya 20 nshimira kandi abantu badukurikira bakaduha commentaire ku byo tuba twaganiriyeho n'ukuri Imana igiye baho umugisha biradushimisha muri abagaciro ndetse nawe ubisangiza abandi Imana iguhe umugisha kandi ndifuza ko twakomezanya kuzageza igihe tuzarangiza gusoma Bibiliya hakaba hari urwego maze kugeraho nange hari ikintu kimaze kuza mu buzima bwanjye reka dusenge aho uri nawe uce bugufi mu mutima wawe ubaha Imana mu byo uri murakora umve kukeneye gusenga kugira ngo Imana igushure aya magambo data mwiza turagushimye tugushimiye burinzi bwe bukomeza kubana natwe tugushimiye kutugirira neza tugushimiye mwami gahunda nziza waduhaye kugira ngo twige Bibiliya dusome dusobanukirwe kuko waravuze ngo dushakashaka kumenya mwami ibyo ukunda dushakashaka kumenya uri we mwami nahandi tuzabimenyera bitanyuze muri iri jambo nakiri ikintu twakora cyatuma tugusobanukirwa nakindi kintu twakora cyatuma tumenya uri we atari uko twahishuriwe ijambo ryawe zaburi 119 umurongo jana 30 uravuga ngo guhishurirwa amagambo yawe ngo bihe umusuka ubwenge mwami muri iyi si nzi neza ko abantu benshi banyotiye kukumenya ariko ndakwinginze ngo utange icyerekezo kizima kiza cyo kugira ngo baguhishurirwe twebwe aka kanya tugiye kubana n'abantu badukurikiye duce bugufi ngo tweze dutunganye nabo ndabasengye abadukurikiye ngo beze batunganye mwami hari abarwayi hari abihebye hari abacitse intege mu izina rya Yesu Kristo witeka turaguha amagenge ikiganza cyawe gikiza kibagereho mwami abihebye mwami bahembure ubakomeze ubagire neza reka umwuka wera abane natwe atuyobore muri ibi bihe bidasanzwe tugiye kumva icyo ugiye kuvugana n'imitima yacu ndakwinginga ngo uwiteka mana n'ukuri ntagire icyo twongeraho cyangwa dukuraho ahubwo mwami ubutumwa bwawe butambuke kandi buhindure ubuzima bw'ugiye kubukurikira mu izina rya Yesu Kristo amen nkuko dusanzwe tubana hari umuntu tubana ari bishya cyangwa se ari ubwa mbere cyangwa se mu bihe wenda atigeze abana twatangira natwe njye amazina njye nitwa Irene Ruhogo uyu turi kumwe ni madamu ashobora gutangira bibwira n'abasuhuza akahita nadusomera igice cya 19 maze tugakomeza tugenda dufashwa no kwigana Bibiliya reka dusome igice cya 19 twamagamo avuga ngo amareka bagere Sodoma
abamarayika bagera i Sodomu abaho babagirira nabi. Baba marayika bombi bagera i Sodomu nimugoroba. Loti yari yicaye mu marembo y'i Sodomu. Loti ababonye arahaguruka ngo abasanganire, yakubita hasi yubamye. Arababwira ati ndabinginze ba databuja, nimwinjire mu nzu y'umugaragu wanyu muharare buke, mwoge ibirenge ejo muzazinduke mugenda. Aramusubiza bati oya, turarara mu nzira buke. Arabahata bagiwe, binjira mu nzu ye, abatekera ibyo kurya, yotsa imitsima idasembuwe bararya. Batararyama, abagabo muri uwo mudugudu Sodomu bagota iyo nzu, abato n'abakuru bose bavuye ahantu hose ho muri bo. Bahamagara Loti baramubaza bati abagabo binjiye iwawe muri iri joro barihe? Basohore turyamane nabo. Loti ajya ku rugi arasohoka arukingira inyuma ye. Arababwira ati bene data ndabinginze, ntimukore icyaha kingana gityo. Dore mfite abakobwa babiri batararyamana n'abagabo, ndabasohora mubagirire ibyo mushaka byose. Gusa abo bagabo umwe kugira icyo mubatwara, kuko bageze munsi y'ipfundo ry'inzu yanjye. Baramusubiza bati have tubise. Bati urugabo rwaje rusuhuka none rwigize umucamanza. Turakugirira inabi iruta iyo tugiye kugirira ba bandi. Basonika Loti cyane, begera urugi kurumena. Maze ba bagabo basingiriza Loti amaboko, bamwinjiza mu nzu, bakinga urugi. Batera ubuhumyi abagabo bo ku rugi rw'inzu, abato n'abakuru birushya bashaka urugi. Ba bagabo baza Loti bati hari abandi bantu ufite umukwe wawe n'abahungu bawe n'abakobwa bawe nabo ufite mu mudugudu bose bakuremo. Tugiye kurimbura aha hantu, kuko gutaka ko baharega kwagwiriye imbere y'Uwiteka akadutuma kuharimbura. Loti arasohoka avugana n'abakwe be barongoye abakobwa be. Arabwira ati nimuhaguruke muva aha hantu, kuko Uwiteka agiye kurimbura uyu mudugudu. Ariko abakwe be bo babigize nk'imikino. Nuko bukeye mu gitondo bamarayika batera Loti umwete bati haguruka ujyane n'umugore wawe n'abakobwa bawe bombi bari hano, kugira ngo utarimburwa mu gihano cy'umudugudu. Maze azaririye abo bagabo bafata ukuboko kwe n'uk'umugore we n'abakobwa be bombi, Uwiteka amubabariye. Baramusohora bamushyira inyuma y'umudugudu. Bamaze kubakuramo, umwe muri bo aravuga ati hunga udapfa, ntureba inyuma kandi ntutinde utararangiza ikibaya, hungira ku musozi utarimbuka. Loti arabwira ati byo kuba bityo mwami, ndakwinginze, dore umugaragu wawe nkugiriyeho umugisha, kandi ugwije imbabazi zawe ungiriye ubwo ukijije ubugingo bwanjye. Sinahunga ngo ngere kuri uriya musozi icyo cyago kitaramfata ngo mpfe. Dore uriya mudugudu niwo uri bugufi bwo guhungiraho, kandi ni muto. Reka nkuhungiremo ubugingo bwanjye bukire. Nturora ko ari muto? Aramusubiza ati dore kubyo uvuze ibyo ndakwemereye. Kutarimbura umudugudu uvuze, ihute uhungireyo, kuko ari ntacyo mbasha gukora utaragerayo. Nicyo cyatumye umudugudu witwa Sowari. Loti agera i Sowari izuba rirashe, maze Uwiteka agusha kuri Sodomu n'Igomoro amazuku n'umuriro bivuye ku Uwiteka mu ijuru. Atemba iyo midugudu yose na cya kibaya cyose n'abayituyemo bose n'ibyameze ku butaka. Ariko muka Loti arakebuka areba inyuma, amukurikiye ahinduka inkingi y'umunyu. Aburahamu azinduka kare ajya aho yari ari yahagarariye imbere y'Uwiteka, yerekeza amaso i Sodomu n'Igomora n'igihugu cyose cya kibaya. Abona umwotsi waho ucumba nk'umwotsi w'ikime. Ubwo Imana yarimburaga imidugudu yo muri icyo kibaya, yibutse Aburahamu, yohereza Loti ngo ave muri iryo tsembwa. Ubwo yatsembaga imidugudu Loti yari atuyemo, Loti ava i Sowari arazamuka ajya ku musozi abanayo n'abakobwa be bombi, kuko yatinyaga gutura i Sowari. Abana n'abakobwa be bombi
abana be abana n'abakobwa be bombi mu buvumo. Uw'imfura abwira murumuna we ati data arashaje kandi nta muntu mu isi wo kuturongora nk'uko abo mu isi bose bakora. Reka dutereke data vino turyamane nawe kugira ngo ducikure data. Batereka se vino muri iryo joro uw'imfura aragenda aryamana na se. Se ntiyamenya ko yaryamanye cyangwa ko yaryamye cyangwa yabyutse. Bukeye bwaho w'imfura abwira murumuna we ati iri joro ryakeye naryamanye na data. Twongere tumutereke n'iri joro nawe ugende uryamane nawe ducikure data. N'iryo joro bongera gutereka se umuto arahaguruka aryamana na se. Se ntiyamenya ko yaryamye cyangwa yabyutse. Uko niko abakobwa ba Loti bombi basamye inda za se. W'imfura abyara umuhungu amwita Mowabu. Uwo niwe sekuruza w'Abamowabu na bugingo n'ubu. Umuto nawe abyara umuhungu amwita Benami ariwe sekuruza w'Abamoni na bugingo n'ubu. Iryo ni ijambo ry'Imana. Imana imuha umugisha ko atuganirije cyangwa se adusomeye itangiriro igice cya 19 ku bintu bihavugirwa cyangwa se bivugwamo. Numvishije n'ukuntu Imana yashatse kurimbura uyu mudugudu, ariko twabisomye mu gice cya 18. Aha noneho tubona aba bagabo bari bavuye kwa Aburahamu bakomeje urugendo bagiye i Sodomu. Noneho baragenda bagera i Sodomu, nabonyemo ko Aburahamu ikintu cyo kwakira abantu yari afite muri we n'uyu muhungu wabo Loti, iki kintu yari agifite, uyu mutima yari awufite cyangwa se kugutekereza kwa gutsera yari abifite, kuko nawe se abakira yifuza n'uko baza bakaruhukira iwe. Yabonaga ari abantu badasanzwe, yumva we kuri we ari ibintu bidasanzwe kuba bazi iwe mu rugo. Ariko bahageze tubona ko abagabo muri uwo mudugudu bari bakomeje kuba babi. Bo hari ubutinganyi, urumva abagabo gushaka kuryama n'abandi bagabo bagenzi babo, kandi ni ikintu kibi cyane. Mbona rero abagabo baje bashaka kugira ngo babarane n'abo bagabo babashyitsi, ariko kandi Loti agerageza kwitambika, agerageje kwitambika uko asunika urugi ngo batinjira bamurusha imbaraga. Tubona imbaraga rero hano zidasanzwe abagabo bari bafite bo gutera ubuhumyi b'abagabo, barasohoka bakiza Loti ndetse nabo bari kumwe. Ariko ngo abakwe ba Loti, abakwe bari barashatse abakobwa be, bamwe banze kugendana nawe, bumva ari ibintu by'imikino, bumva ari ibintu bidafashije. Aha rero tubona bahavuye Loti abwirwa ko atari buhindukire. Mbona ko umukubimubwira we yarebye urugendo ari bukora avati, aha ntago navanga ngo ngere kuri musozi cyangwa ngere muri kara gace nahindukira, kuko uyu mudugudu nawukuriyemo nani nawubayemo nzi ukuntu hameze, nagira amatsiko yo guhindukira. Tubona rero n'umugore we ananirwa kwihangana agahindukira akareba inyuma. Aha tubona ukuntu Loti yageze aho ngaho muri wa mudugudu, atinya kujya muri ba bantu bari muri uwo mudugudu yari ahungiyemo ngo baragenda baba mu buvumo, kuko nta nzu nta kintu bari bafite aho hantu, yibera mu buvumo. Rero mu gihe bari mu buvumo n'ubwo nda batatubwira imyaka yamazemo, ariko aha ngaha abakobwa be baratekereje ati data uri aha ngaha nta bahungu bazaturongora. Sinzi niba bari bageze mu zabukuru, sinzi niba bakiri batoya, ariko ikigaragara ni uko bo babonye ko nta kizere bigiriye cyo kuba ubuzima bwakomeza nyuma yaho. Tubona rero abo bakobwa batereka ise inzoga arazinywa, arangije arasinda, arangije gusinda abatera amada cyangwa se buri umwe amutera inda n'undi amutera inda. Tubona inkomoko yabo bita ngo Abamowabu ndetse n'Abamoni. Ibyo ni byo tugerageje kubonamo. Ariko mu bijyanye n'amasomo, amasomo akomeye nongera kwigiramo hano muri iki gice cya 19 ni ukuntu Loti yari afite umutima nk'uwa Aburahamu wo kwakira abantu. Uyu mutima wo kubona umuntu utamuzi ukifuza kumugirira neza nta kintu na kimwe umutezeho, nta kintu na kimwe uzi akuzaniye, ariko ukagira uyu mutima
aribyo tubona mu gice cya 19 kuva ku murongo wa kabiri avuze ngo arababwira ati ndabinginze ba databuja ni mwinjire mu nzu y'umugaragu wanyu muharare buke mwoga ibirenge ejo muzinduke mugenda ntago batubwira amasaha bamugereyeho ariko igihe cyari cyo cyose babara mugereyeho ndi kubona uyu mutima wagutse wo kugirira neza abantu wo gufasha abantu ni somo nakuyemo nanone rinyibutsa ko nje nawe unkurikiye ndetse na madamu nuri nyuma ya kamera tugomba kugira ubuzima bwo gufasha umuntu wari we wese tutitaye ko azadushima cyangwa azatugirira neza bikabihame bikaba ibintu bigomba kuturanga kindi kintu nabonye nk'isomo n'ukuntu Loti yemeye gutanga abakobwa be donc nibo afite yakagombye kubarwanira ariko ravuga ngo aba bashyitsi rwose aho kugira ngo abagabo bakorere ibi bintu nibaze bafata abakobwa banje ibaze ariko gufata umwana wawe ukamusimbuza umushyitsi utazi yava niyajya ati murashaka abo mwirwamo abo murarana abo mugiyamana nabo nimufata abakobwa banje nicyo nubundi bagenewe bagenewe kuba bazashaka abagabo mugende namwe muri abagabo ntago mbivuze muri sense yo kumvikanisha ko akazi kabara ko kuryamana n'abagabo ariko umugore akenera umugabo umugabo agakenera umugore nawe yabivuze muri ubwo bugira vati nubundi abakobwa banje hano yavuze ijambo rikomeye ku murongo wa 8 ngo dore mfite abakobwa babiri ngo batarayamana n'abagabo ngo ndabasohora mubagirire ibyo mushaka byose gusa abo bagabo mwe kubagirira icyo mubatwara mwo kugira icyo mubatwara urumva ko yaragifite n'abakobwa babiri mu mvugo yo muri no minsi bavango no yarafite abakobwa babiri mu mvugo yo muri no minsi bavango bakira amasugi batigeze banduza imyenda yabo aravata ariko nemeye kubatanga ntarebye inkwano ntarebye iki byose bakagombye kumara bati mubatware ariko mugirire neza aba bantu mubareke nabonye ishyaka ryo kuba wagirira umuntu neza warangiza ukamurwanira igihe hari ikintu ubona cyakagombye kuba cyamubaho ibi bigaragaza wa mutima twagombye kugira mu gihe hari ikintu kibaye kuri mugenzi wacu kitari cyiza uko tugomba kumurwanira ntago nigeze mbibona amaso ku yandi ariko nagakuru munigeze kumbwira ambwira kuntu rimwe na rimwe ngo twebwe duhagacira ibintu ngo ariko abazungu ngo ntago bahagacira ibintu ubwo bahagacira umuntu arimo arambwira ati rimwe ati nari ndahantu ngiye kora mbona imodoka iciyeho imodoka zino zihenze cyane ikubita moto y'umumotari iramuhushura mu kumuhushura ngo umushoferi wari uyitwaye yari umwirabura ngo arangije avamo arimo kujya kureba ko imodoka ya sebuja nta kintu ibaye haraba asohoka amatukana ngo wamushenzi we wakiwe reba mwamugenda mutareba asa nk'aho asuzuguye cyane uwo nguwo kandi ari umushoferi uri mu makosa ambwira ati reka ndebe ko utangije imodoka ya bosi urumva yari afite ikibazo cy'uko bosi ukuntu yamufata noneho ngo bosi yice imodoka abona ngo umuntu aratinze cyane abase nicyo kibaye arasohoka asanga moto yaguye hasi kasike zamenetse ibirahure bya binusa biri kuri moto bitroviseri zayo zangiritse noneho arangije ngo abona umushoferi we arimo aratongana n'umotari aragenda yari umuzungu arangije afata motari akaboko aramuhagurutsa aramubwira ati niki se nta kintu wabaye areba ubuzima bwe cyane aho kugira ngo yihutire kujya ngo kureba imodoka ikibaye ngo yaje ari umumotari abate okay reka turi ahantu ushyira moto isige hano tugushyira imodoka tukujyane kwa muganga ndakuvuza nta kibazo ibyo arimo arabimbwira arimo aravuga ati akenshi hari igihe twebwe turebe ibintu cyane aho kugira ngo turebe abantu rero ibi binyigishije ko Loti watarebye ibintu atarebye iki ibyo afite n'iki yarebye ubwo buzima bwo gufasha uwo muntu nubwo yemeye gutanga ibye donc ikiguzi cyo gutanga ibye kugira ngo ufashe abandi cyangwa ugirira abandi neza ni ikintu gikomeye cyane icyo nicyo kintu nigiye kuri Loti ariko muri ino minsi mu bantu bo muri iki gihe dukeneye ijambo biragoye kugira ngo ibi bintu tube twabisohoza cyangwa tube twabyubahiriza uretse ubuntu bw'Imana ariko kandi sinshiye iteka ko hatari ababishobora ikindi kintu nabonye hano nk'isomo n'ukuntu Loti yasohotse ku gice ku murongo wa 14 ngo avugana n'abakobwa be cyangwa se n'abakwe be arabwira ati nimureke tugende abagabo dusabye ko tuva muri mudugudu w'iteka hari ikintu agiye kuhakora ndetse kandi iyo agiye kurimbura mudugudu mureke tuhave tugende ngo barangije ngo babigira nk'aho ari ibikino
Nahise mbona ko ari igihe dushobora kugera turimo turaburirwa ngo twirinde ibi tureke ibi igihe ni iki ngiki cyo kwihana igihe ni iki cyo kureka ibi ngibi cyo gukora ibi n'ibi twe tukabigira imikino nta gihe cyo gukina kibaho imbere y'Imana Imana ishaka ikintu cyose ngo tugikorere mu murongo wayo cyangwa se mu murongo ukwiriye nimvuga igihe cyo gukina numve ko mbujije abantu gukora sport cyangwa se gukora ibindi donc gukerensa ibintu nicyo nshaka kuvuga ukumva ibintu ntago bihaye donc nubifashe serie nubifashe nkaho ari ibintu nyine ugomba guha gaciro kuko sport Imana irayemera yemera ko umubiri wawe ugomba gukora umubiri wawe ugomba kuva ahantu hamwe ukajya handi Imana irabishyigikira ureke bamwe bajya bavuga ngo umuntu ukora sport ngo abayishe ngo nimihango y'idini ibintu nk'ibyo ngibyo aha ikindi kintu nabonye mu rugendo bahaguruka bagenda bava Isodom berekeza ahantu uko nabura nani Loti yavuze ati ahantu kuva ukagera hariya rwose kwihangana kwanjye gushobora kuza gutuma mpindukira kandi babwiye ko nibahindukira bidakwiriye kandi donc ntago biraza kuba bikwiriye ariko aravati aho kugira ngo nkuru rugendo runini njyewe ngere hariya nkurukije ukuru niyizi reka nkuru rugendo rugufi mungire hariya aha rero binyereka ko we guhitamo kwe kwabaye kubi kuko nyuma twabonye ko byarangiye na nabi wendya yaza kwihangana agakomeza akagenda aho bamweretse nihitiremo yari kubona ibindi byiza kurushaho aha bitwerekana none muri iki gice ukuntu umugore we yarenze kubyo bamubwiye donc ubuzima bwo kutumvira bamubwiye ngo nuhindukire warahindukiye arebye inyuma nahise mbona ko mu buzima bwacu natwe ari ukuntu tunaniza Imana reka tubwira ngo ntugasambane ntukibe ntugakore ibi tukarengaho tukabikora ejo wajya gusambana kandi yabikubwiye ngo nusambane gusambana n'icyaha ejo wasambane indi kajyamo ukayikuramo ugakoreramo ebyiri eshatu enye eshanu bikagera aho matrice cyangwa se nyababyeyi ikanyerera bikagera aho banayikuramo cyangwa se bikaba ngombwa ko igihe uzaba washatse inda n'izi wazagira ngo ugire ukuntu wigenza bikanga tugahora imbere y'Imana tuvanga Imana dore ukuntu yatugenje dore ukuntu simvuze ko abantu batabonye urubyaro barashatse ariko bose babigenje ariko bamwe n'abamusanga barabikoze bagasigara bakondana Imana ngo niyabahaye urubyaro kandi ibyaha bakoze byaratewe no kutumvira aha rero nahise mbona ko natwe tugomba kumvira ntago gusa ari abo ngabo wenda bakuramo inda hari n'ibindi hari Imana ikubuza ngo wijye muri aka kazi ukihangana umwaka umwe wa kabiri tereka nkajyemo ukagenda ugatangira gukora mu kabari ejo bakuzamura amajipo ejo bagira gute bikarangira ubaye murabyumva indaya cyangwa wanduye indi mico kuko bibiri tubuza kwivanga kuko abantu bahano bari barivanze cyane aha rero ngenda mbona ubu buzima bwo kumvira ko ari ikintu gikomeye yataza kumvira ntabwo yari guhinduka inkingi y'umunyu ikindi kintu nabonye ni inkomoko y'ubu bwoko aha abakobwa bakoze amahano cyangwa amabara niba nahita amabara gusa bakoze ibitabaho ibaze gusindisha umubyeyi ibi nanone kandi bitwereka cyangwa se bitwibutsa ahangaha aho Loti abakobwa bamusindishije akaza kuryamana nabo bitwereka bitwibutsa nanone cyagihe Nowa yanywaga agasinda ikintu cyabaye umuhungu we aragenda aramurunguruka donc biri kutwereka ko abantu twitiriwe cyangwa se twitiriwe Imana cyangwa se abana b'Imana ubwoko bw'Imana tudakwiriye kunywa ibisindisha biri kutwereka ingaruka zitari nziza bigenda bigira mu gihe cyano wenda mu mbabare ndatandukiriye yaranyweye umuhungu aramurunguruka aza kumuvuma biba ikintu gikomeye tuza kubona ibintu bidasanzwe byabaye ariko uyu munsi none ntano tubonye bano bakobwa bafata umwanzuro wo gusindisha se barangije baryamana nabo habatwereka inkomoko y'abamo wabo n'abamoni rero ntago ari ikintu cyiza ko twakishora mu bisindisha kugira ngo bidushore mu ngeso zitari nziza nubwo ahangaha ndabinyweshejwe cyangwa se yabitezwe n'abana be ni ibintu bibi bigayitse ikindi mbona nigiye ku bakobwa be ni umutima wo kumva ko bo batazashaka babwiwe n'iki se umugambi w'Imana ku buzima bwabo ibi byanyeretse ko nta mpamvu yo kwicira inzira mu gihe uzi neza ko uriho kandi uriho kubwa umugambi w'Imana nayo masomo nkuyemo Imana itugirire neza ahari ijambo bita ngo sowari hasi mu batanze ubusobanuro ngo umutoya bisobanura umutoya ubwo Shed nawe yakomeza ngewe ibintu nabonyemo ntago bitandukanye nibyo Shed aramaze kuvuga
nibyo nyine nabonye ko hari ukuntu donc n'urugwiro urugwiro rwa Loti yabanye na Abrahamu byanze bikunze hari uko yamutoje biterwa nabo nabonye ko akenshi biterwa nabo tubana abo turi bo hari gihe biterwa nuko twarezwe nanjye hari tsanga utanga application nako nabonyemo urugwiro rwa Loti hanyuma mbonamo ukwinginga abashyitsi aba bantu bari barasobanukiwe ko abashyitsi ari umugisha ubwa mbere tubona ukuntu Abrahamu ngo yirukanse ngo abwira ngo abo bagabo b'abamarayika ngo nibaze ngo abaha ibyo kurya nyine ngo boge n'ibirenge abakira neza ari abantu atazi n'ahangaha ngo Loti yarabahase yarabanje arababwira barare barabyanga sorry hanyuma bagomeje kubahata baremera bararara kuba ari abantu utazi ariko ukumva ko ushaka kubakira ushaka kugira neza abantu utazi hanyuma nongera kubona ko ibyago bijya kuba mu mudugudu donka muri aho muri izo nce bari batuye mbonamo ko Loti yagiriwe impuwe cyangwa se yagiriwe ubuntu hanyuma abakwebe ntibabyemera barabipinze bumvaga nyine ari sinavuga navuga ari nk'ibyo yihimbiye cyangwa se bitashoboka kubera ko nago bo bumvaga nago bafite ntago ba ikintu natekerejeho nago bafite kwa kwizera kuri kwavuye kwa Abrahamu kuko Abrahamu twabonye ko ari umugabo wo kwizera ntekereza ko Loti yari yaramwigiye ibintu byinshi abatarabo abakwe ba Loti rero ntekereza ko batari abantu bari baravuye muri uwo muryango ku buryo kwizera byoroshye byaboroheye guhita babyakira tubona Abrahamu bamukura muri mu gihugu cy'abakarudaya amubwira ngo nava muri icyo gihugu ngo agende ngo nawe ngo azamwereka igihugu kandi azamuha umugisha kugenda utaza aho ugiye byonyine kwari ukwizera sori ko nsuye inyuma ariko kwizera ndi kwerekana uku kwizera kwa Abrahamu gushobora kuba kwarigishije Loti kumubwira ngo genda ngiye kugirira abantu nabi maybe nuko byashoboka ko ari uko yari amaze kubona imbaraga bafite zo guhumisha abantu ariko kubera ko babagabo ntago bahuje akamero nk'ako kwizera babakwebe ni abakwebe ngo yabana be ariko ntago bo bafite akamero cyangwa se umuco ntago bahubanye na Abrahamu bane na Loti cyane ngo bamenye impamvu bizera rero mbona ko Loti aba bakwebe banze kumva kuko ntago ari ibintu bamenyereye bo bamenyereye ubuzima bugaragara kubabwira ibintu bidafatika ntago byari byoroshye bo ntago bamenyereye kwizera ahubwo bo bareba ibyo babona hanyuma mbona nyine muri iri jambo nongera kubona ukuntu nyine Loti yagizeho umugisha kuri abo bamarayika ngo abasaba kujya hafi kuko sinzi impamvu yashatse ko ajya hafi kuko ariko batubwira ko ngo yagize ubwoba akavuga ngo icyo cyago ntago nagera kuri uriya musozi kitarangeraho hanyuma ngo baramwemerera ngo nta kintu bari bukore ataragera aho kuri uwo musozi ahisemo mbona nyine ni faveur cyangwa se ubuntu sinzi ukuntu nabyita mu kinyarwanda ariko yabagiriyeho umugisha agerayo n'umuryango we hanyuma mbona nanone ngo amatsiko se sinavuga amatsiko ya Mwuka Wera cyangwa se nko gushidikanya harimo ibintu bibiri ntabwo namenye icyabimuteye neza ariko ni ibintu bimwe muri ibyo gushidikanya cyangwa amatsiko ashobora kuba yagize amatsiko wase muri kiriya ko batubwiye ntiduhindukire kari kuba iki cyangwa se akavuga kubera iki se ntahindukira kumva nabi nawe mbona ko yagize umutima
utizera cyangwa se kwemera bigoranye kuko iyo wizera ugenda no mu kintu ukwizera gushaka kugunyuza nko mu bintu bisa nkaho bidasobanutse ariko kuko wizere ubushobozi bw'Imana ukavuga ndabinyuramo ndabinyuramo uko biri kose hanyuma nyine ntegereza uko Imana ibishaka hanyuma mbonamo aba bakobwa ngo bageze hano ngo isowari ngo hanyuma ngo Loti agira ngo ubwo bwa kwatura bajya mu buvumo n'abakobwa be babiri mbonamo imbaraga z'umwijima ziri mu gisindisha mekereza ko impamvu bamuhaye inzoga nuko Loti yaza kubaza ubwenge ntabwo bira bintu yari kubikora ntabyo yari gukora noneho bamutegya ibiyobyabwenge bisindisha kugira ngo asinde hanyuma noneho bamukoresha ibyo bashaka mbona imbaraga z'umwijima ziri mu bisindisha uko yataye ubwenge ngo ntigeze amenya ko baryamye ntigeze amenya ko babyutse mbona imbaraga ziri mu bisindisha rero isomo unkuye mu hano somo nakwemo bwa mbere ntago navuga kuri Loti cyane ariko nanone niwe ko kare turiho ndamuvuga navuga kuba umubyeyi utanga uburere cyangwa se utanga umuco niko navuga kuko iyo Abraham none Loti ataza ko yarabanye na Abraham ntago ntekereza ko ibi yari kuba afite urugwiro nk'urwo afite kuko twabanje kurubonana na Abraham rero ikindi natwe cyangwa se nkatwe nk'abana kuko turi abana b'Imana tugomba kwigira ku mana nyine tukagira itandukaniro nimba turi mu bantu tukerekana itandukaniro koko twamenye Imana urabana Loti yerekanye itandukaniro nubwo yari muri Sodomu ariko ntabwo yabayeho nk'uwi Sodomu ahubwo yabayeho nk'uwahakomoka rero natwe aho turi mu mpera z'isi zitandukanye ushobora kuba uri ahantu bakora imico itandukanye bafite ibintu bitandukanye bagira imana zitandukanye ariko ntabwo ukwiye kubaho nk'aha hantu baramye ibyo bigirwamana cyangwa se babaho muri ubwo buzima butubaha Imana ahubwo ugomba kubaho nk'umuntu w'Imana aho ugeze hose ukamenya ko uri umwambasaderi w'Imana ni ukuvuga ngo ambasaderi ntabwo atungwa n'igihugu arimo ahubwo atungwa n'igihugu cyamwohereje rero natwe niko twakaye tubaho aho twagiye ntabwo tuzafata imico yaho nk'uko biri ngo abari ibyo bidutunga ari byo tugendera ahubwo tugomba kugendera ku gihugu cyangwa se ku mahame agenga igihugu tuvamo amen hanyuma ikindi nigiyemo nuko donc hano hari hano bavuga ngo Imana yagiriye neza Loti ngo ibikoreye Abraham amen nukukorera neza ku buryo Imana yazagiriye umwana wacu hari abana benshi bakizwa n'amasengesho y'ababyeyi sinavuga ngo yaba ari no mu bintu bibi kwera ya magambo cyangwa se amasengesho umwana aguma mwaturiraho umwana wanjye ujye umurinda umwana wanjye ujye umurinda amasomo abi ari muri kigare kibi ariko gasanga vuyemo ari muzima abaye muri ibyo ariko isaha ikazagera akavamo ari muzima ubuzima bwe bukamera neza ikindi nabonye nuko ita kubana cyangwa se gukora neza ndetse ukanasengera abo bana naryo ni somo nigiyemo cyangwa se gusengera abadukomoka hanyuma ikindi nigiyemo nukwirinda rwose ibisendisha kwirinda ibiyobyabwenge bisindisha ni ukuvuga ngo cyangwa se izindi mbaraga zitwara ziyobora imbaraga ziyobora umuntu Mwuka Wera ashobora gutwara umuntu akamuyobora akamukontrola akamukoresha ibyo ashaka ibyo ni byiza kuko ijambo ry'Imana niryo tubwira ngo ntitugasinde inzoga zirimo bukubaganye kuko urabona bano bakobwa bahaye sarasinda barakubaganye kuko ntago bibaho ubundi ko umwana yaryamana na se urumva nabo babanje kumuha ibisindisha kuko bari bazi ko atari bubyemere hanyuma ikindi ni ukuvuga ngo ni ukwirinda ibisindisha kuko bikontrola umubiri bigatwara ubwenge nizo zikuyobora ntabwo wowe ucyumva wowe ukora nizo ziri gutwara ubwenge bwawe nizo ziri gutwara intekerezo zawe nayo masomo nakuyemo Imana iduhane umugisha ubaye ufite irindi somo ubaye ubonye ikindi wigiyemo nawe waza kudusangiza Imana iguhe umugisha dukomeze shera some igice cya 20.
arakoze cyane. Umutwe w'amagambo w'igice cya 20 uravuga ngo umwami w'i Gerari acyura Sara, Imana imutegeka kumusubiza Aburahamu. Aburahamu avayo agenda yerekeje i Negebu, atura hagati Kadeshi n'Ishuri, asuhukira i Gerari. Aburahamu avuga Sara umugore we ati, ni mushiki wanjye. Abimeleki umwami w'i Gerari atumira Sara aramujyana. Maze Imana ibonekera Abimeleki mu nzozi nijoro, iramubwira iti, umeze nk'intumbi kubwa wa mugore wenze kuko afite umugabo. Ariko Abimeleki yarataramwegera, arayibaza ati, mwami wakica ishyanga nubwo rikiranuka? Ubwe siwe wavuze ati, ni mushiki wanjye, numugore nawe ubwe ntiyavuze ati, ni musaza wanjye? Icyo nkoze, icyo ngikoze, mfite umutima ukiranutse n'amaboko atanduye. Imana yamusubiza mu nzozi iti, koko nzi yuko ukoze ibyo ufite umutima ukiranutse, kandi nanjye nakubujije kuncumuraho. Nzi cyo nicyo cyatumye ntagukundira kumukoraho. Noneho subiza uwo mugabo umugore we, kuko ari umuhanuzi, azagusabira ukurama. Ariko nutamumusubiza umenye yuko utazabura gupfa n'abawe bose. Abimeleki azinduka kare kare, ahamagaza abagaragu be bose, abatekerereza ibyo byose, baratinya cyane. Maze Abimeleki ahamagaza Aburahamu aramubaza ati, watugize ibiki? Nagucumuyeho iki cyatumye unshyiraho njye n'ubwami bwanjye icyaha gikomeye? Wankoreye ibidakwiriye gukorwa. Abimeleki arongera abaza Aburahamu ati, wabonye iki cyagukoshereje ibyo? Abimeleki arongera abaza Aburahamu ati, wabonye iki cyagukoresheje ibyo? Aburahamu aramusubiza ati, nuko nibwiraga nashidikanya yuko aha hantu hakubaha Imana guhari, kandi nanjye nari nzi ko bazanyica bamora umugore wanjye. Erega ni mushiki wanjye, ni mwene data, ariko si mwene mama, kandi koko naramurongoye. Kandi ubwo Imana yankuraga mu nzu ya data ikanzerereza, naramubwiye ni, iyi niyo neza uzajya ungirira aho tuzajya tugera hose. Ujye uvuga yuko ndi musaza wawe. Abimeleki azana inama n'inka n'abagaragu n'abaja abiha Aburahamu, amusubiza na Sara umugore we. Abimeleki aramubwira ati, igihugu cyanjye kiri imbere yawe, uture aho uzashaka hose. Abwira Sara ati, dore maye musaza wawe ibice by'ifeza ibi igihumbi, nibyo bizaba ibyo gukinga mu maso yabo muri kumwe bose, ngukuyeho umugayo imbere ya bose. Aburahamu asaba Imana ikiza Abimeleki n'umugore we n'abajabe, barabyara kuko Uwiteka yari yarazibye inda zabo mu rugo rwa Abimeleki bose, abahora Sara umugore wa Aburahamu. Sheria dusangiza. Imana iguhe umugisha. Muri iki gice harimo haravugwamo nabonyemo ubwoba, harimo ubwoba. Ndi kubona Aburahamu ko yagize ubwoba, nawe yari umuntu yigeraga ubwoba, marigire yuko yizeraga, ariko nawe yagize ubwoba. Niko kuvuga ko Sara ari mushiki we. Yego, yari mushiki we, ntago yabeshye, ni mushiki we. Ariko ntago ari cyo kiri ku matharinga hano, ntago ari cyo kiri hejuru yuko ari umugore we. Rero hano n'ubwoba yagize, akoresha irindi sano rishobora kuba ryamutabara kubera ubwoba. Hanyuma mbonamo Imana irinda uno Abimeleki
Imana yarinze Abimeleki atarakora kuri Sara ngo ahumane, hanyuma ngo iramubonekera. Hanyuma ibimubwira mbere, hanyuma nawe ariregura avuga ariko yari yambwiye ko ari mushiki we. Ntabwo yigeze nawe kandi yabyemeye, arambwira ngo ni musaza wanjye. Hanyuma Imana imugirira neza iramureka, iramubwira nyine ko agomba gusubiza Aburahamu umugore we, kuko ngo azamusabira umugisha. Mbonamo ajya kumusabira, amusubiza koko umugore we n'inka nani n'intama. Hanyuma rero mbonamo nyine ko nanone Aburahamu amusabira umugisha nk'uko Imana yari yabivuze, amusabira umugisha. Hanyuma rero barabyara. Rero isomo mbonye muhano nuko donc dushaka kuvuga ngo nta muntu n'umwe twagenderaho n'abantu bo muri Bibiliya. Buri muntu kuko ari umuntu, niyo mpamvu Yesu yatubwiye ko tumwigiraho. Umuntu wese nk'umuntu agira intege nke, hari ahantu agira intege nke. Hano Aburahamu umugabo ufite ukwizera kungana gutya, ntago twatekereza ko yagira ubwoba, ariko yarabugize. Yageze ubwoba ngo kuko Sara yari mwiza, ngo kandi yatekerezaga ko nta kubaha Imana guhari, kandi yaramukuye muri mu gihugu n'ubundi kitaba tubaga Imana. Rero ntago shidikanya ko nk'umuntu yageze intege nke, kuko yari kwibuka ko n'ubundi aho yamukuye nta kubaha Imana ko ari guhari, agatekereza ko naho ngaho yakamukura. Ariko ni umuntu nyine agomba kugira, yageze intege nke hano, hanyuma agwa mu cyaha. Donc cyo sinavuga ko yabeshye, ariko n'ubwoba yagize ubwoba. Hanyuma mbonamo ko nta hantu na hamwe Imana, nta n'ikintu na kimwe itakoresha ngo yumvikanisha ijwi ryayo. Urumva hano ngo yatekerezaga ko ngo nta kubaha Imana guhari, ariko bimereka Imana iramusuhira, namuganiriza, aranabyumva, aranabimenya, aranasubiza uwo muntu. Ahantu hose mbona ko Imana yabishatse ishobora kuvugisha umuntu ititaye ibyaha bye, ititaye ku bubi bwe, ititaye ku cyubahiro no gukomera kwe. Imana ishobora kuvugisha umuntu bitewe yo n'ibyo ishaka gukora. Amen. Hanyuma ikindi nigiyemo hano nuko nyine umuntu w'Imana, umuntu Imana iyo yamushizemo ubushobozi, donc iyo kugize umugisha nawe utanga umugisha. Yahaye umugisha Aburahamu, none arimo arasabira n'abandi umugisha. Amen. Kuko Imana yamubwiye ngo genda ntazabura kugusabira umugisha, kandi koko kuba yamusabiye birabaye. Imana ntabwo byari kuyinanira guhita iwumuha direct, ariko yashakaga no kubahisha Aburahamu. Iyo ishaka rwite yumuha kuko yari akoze inshingano ze nk'uko yari abisabwe, ariko kugira ngo tubone ko Aburahamu wahawe umugisha nawe ari gutanga umugisha, Imana nawe iyi wa mugisha yamuhaye imuhaye n'ubushobozi bwo gutanga umugisha. Amen. Nibyo bintu nigiyemo, reka nsabe Sheri nawe adusangize ibyo yigiyemo. Imana imuha umugisha ku byo adusangije. Ntekereza ko ibintu byinshi yabivuzeho, sindi bugaruke ngo mbonye mibi, ahubwo reka wenda ngere ku masomo. Hariho ikintu nabonye, ntabwo nari nzi ko Aburahamu ari umuhanuzi. Siko ari ahantu bavuze ngo Aburahamu ni Imana yabibwiye Abimeleki ngo ni umuhanuzi. Aka kantu ni ubwa mbere nkabonye, pe karantunguye, kandi wumve ngo Bibiliya nyisomye inshuro nyinshi, ariko nse mbona ko bijya Bible study ni nziza, tuma mugenzura kantu ku kandi. Nicyo kintu mbonye. Ikindi kintu nabonye ni ukigihera mu murongo igice cya 20 umurongo wa 17 havuze ngo Aburahamu asabira ngo Imana ikiza Abimeleki n'umuryango we n'abajabe barabyara, ngo kuko Uwiteka ari yazibye inda zabo n'umuryango n'urugo rwabo rwo kwa Abimeleki bose. Bigaragaza ko nubwo Imana yari yamurinze ko atagira ikintu akora, ariko arakana yari yakoze, byanyeretse ko Imana ntago ikina. Aha rero amasomo nakuyemo njyewe navuga ko Aburahamu ni umugabo ufite kwizera ariko unafite ubwoba. Nyine byanyeretse ko natwe mu buzima bwacu bwa buri munsi twizera Imana, ariko hari ubwoba tujya tugira bw'ibihe, bw'ahantu turi, bw'ibyo duhuye nabyo, bw'ibyo turi kubona, tukagira ubwoba tugatinya.
ntago kubugira ubwoba kuba hari ibyo utinya kuba hari ibyo udasobanukirwa ari uko we utazi Imana oya ahubwo uri umuntu igituma ugaragara gutyo n'uko uri umuntu ibi byanyeretse byahise binyereka ishusho y'umuntu neza umuntu arangwa n'ubwoba umuntu arangwa no gutinya ibi ariko tugomba kwizera Imana yonyine kuko yo nta kigira itinya iki ni kintu nabonye kandi nakuyemo isomo nuko Imana ivugana natwe mu buryo bwinshi Imana avuganaga na Aburahamu akakumva mu mayere akayumva imuganiriza ndetse bikagera naho imwihe agira iyerekwa none tubonye nuko Imana ivugana n'abantu mu nzozi gitinda kandi usengera inzozi ujye ugira saba ari inzozi nziza cyangwa inzozi mbi gihita usenga ukimara kugira kuzirota nabonye ko inzozi hari igihe Imana ishobora kuzinyuramo ikubuza ibintu runaka hari abantu benshi bagiye babona amayerekwa mu nzozi Imana ikabuza ibintu nkanjye hari ibintu Imana yagiye imbuza kenshi mu nzozi wagira ngo ubundi ngiye niho inanganiriza cyane no mu ijambo kuko hari ibintu ndota ikabimbuza kandi nabikora yabimbujije ugasanga binjyanye mu bindi bihano cyangwa mu tundi tuntakekaga ariko akenshi inzozi zanjye ngenda zubaha kuko nabonye kenshi Imana izivugiramo aha rero nabonye ko nta muntu ugomba kurimita Imana kuntu ishobora kuba yavugana nawe kuko n'uyu muntu abimereke yaramusuye iki nicyo nabonye nuko hano uyu mwami abimereke ntago ari umupagani yari umuntu ukiranuka kuko urumva ko Imana hari ikintu yayisubije arayibwiye se ati mwami wakica ishyanga nubwo rikiranuka wumvishe ko barakiranukaga ariko Aburahamu hageze we ntago yabibonye ko bakiranuka ahubwo yaravuze ngo bashobora kuba batubaha Imana aba bantu bakabangira nabi reka Sara nkuko ari mushiki wanjye kandi yabivuze neza twaranabisobanuyeho mu nyigisho yabanje yuko Sara ubundi bari bafitanye isano ariko batavukana kuri nyina ariko bafitanye isano nkuko Aburahamu yabyivugiye aha none mbone cyanditswe kibikonfirima cyagufasha kuko hari bamwe basobanura ijambo bakavango hari ikinyoma ngo Imana ishyigikira ikinyoma nk'icya Aburahamu nyamara Aburahamu ntabwo yabeshya ahubwo yavuze ibiri byo aha nahise mbona ko ntabwo abantu bazatumenyera ko dukijijwe gusa gutya kutubona abantu wese tugenda sheri yambaye kunambaye uku ntabwo wamenya ko akijijwe cyangwa adakijijwe ariko imbuto z'umuntu nizo zigaragaza ko akijijwe kuko ahangaha icyatumye Aburahamu avati abantu ishyanga rishobora kuba rinakijijwe n'ukuntu yamugaruriye umugore we akambwira ati kuki byagenze uko nguko yahise abona ko nawe yamana hari uko nijye imuvugisha mwibuke ko ibi byabaye nabyo kwa Farawo byarabaye ahangaha ikindi kintu navuga cyangwa se irindi somo rikomeye tugomba kwigiramo nuko ubuzima bwawe bwo kuba umunyamugisha bwo kwitwa ko wamenye Imana bushobora gutuma hari ibintu bikoreka ku buzima bw'abandi kubera ko ubuzima bwawe burimo Imana ubuzima bwawe uzi neza kubana n'Imana neza ahantu uri ushobora kubera abantu umuntu udasanzwe kandi uri umuntu usanzwe kuko izi nda zari zizibye muri icyo gihe kubera akantu gato kabaye Aburahamu yaravuze ngo ibi nibi Imana ubaho umugisha Imana ubagire gutya ngo Imana ikore icyo kintu itegure ko ari ibi n'Imana izagukoresha atari uko wowe waturutse mu muryango ukijijwe cyangwa se usenga kurusha abandi cyangwa uzi bibiliya kurusha abandi hoya nawe unkurikiye kano kanya uzi ko ari ibyaha byakubase urumogi ubwibone ubusinzi ubusambanyi Imana ikwereka ko ishobora kugukura aho ngaho muri uriya bakarudaye ikakwerekeza mu nzira yayo nta hantu kure cyane Imana itakura umuntu na n'ahantu hafi cyane Imana itageze umuntu haleluya rero ndagira ngo mbabwire ko amasomo twigiye muri ibice byombi 19 na 20 ni amasomo akomeye cyane nshingiye ku bintu twagiye tubona mwisomeye kandi nawe ufite ibyo wadusangiza iki gice cya 20 ntago ndi bukivugeho ibintu byinshi ndashaka ko nawe udusangiza ibyo wabonyemo ibyo wungutsemo cyane cyane kuri abimereke unganirize kuri abimereke ku gice cya 14 wende reka ngo ukopeze na ku gice cya 20:14 azana inama n'abagaragu be bose yarangiza agasubiza Aburahamu umugore we niki wigiyeho ntago yaje wenyine yaje wese mu yandi magambo gukopeze wowe iyo ugiye imbere y'Imana iyo ugiye ahantu gusaba imbabazi wenda cyangwa se ugiye imbere y'Imana ariko tubyita kuki harabusiga mu rugo gifata n'umukozi wawe gifata wo mu rugo
ibyo byiza wamenye ubibashyire namwe mudusangize ibyo mwungutse katwa gukoresha iminota miremire tutarambirana ahubwo nsenge nsoza nsaba Imana kugira ngo iduhe kuba abantu bakurikiza ibyo isi dakurikiza nk'uko Loti atakurikije ibyo Sodomu ni Gomora ikindi tube abantu bakiranuka abazadusanga bazasanga dukiranuka abazatugeraho abazatubona aha ni mu gice cya 20 ngiye burana igiye kurabimereke ariko baze kugira ngo umuntu agusange uburi umuntu ukiranuka ibintu bikomeye data mwiza turubabarire kubwo gukiranirwa kwacu tubabarire mwami kubwa intege nke zacu tubabarire mwami kubwa byinshi tugenderamo bidakwiriye n'ukuri mwami duye kugira ngo inzira zacu ibyo dukora ibyo tuvuga ibyo tugenderamo tubashe kugendera mu murongo uhamye kandi ugendanye n'ubushake bwawe n'ukuri dufite byinshi twabona byakagombye kuba mwami Imana biturega ariko wora tubwira ngo umwanzi nabibutsa gukiranirwa kwanyu nabibutsa ibyaha byanyu nabereka ibyaha byanyu ngo mujye mutumbira Kristo wenyine kuko ari we banze ryo kwizera kandi ari wubakiza ari wuba bahindura mukahinduka ibyaremwe bishya n'ukuri mwami nsenge umuntu dukurikiye umuntu wabanye natwe aho Kristo atari yagera ahamuhe ahafate bugwate mwama muho umutima we nibye byose kugira ngo amuyobore akiranuke mwisi yanduye abeho mwama akiranutse abamusanga abamubona abo bahura abo bakora nabo bagenda nabo bavuka nabo babana mu buzima bwa buri munsi bamubonemo imbuto zawe uyu ni umwaka wo kwera imbuto ni umwaka wo gukiranuka kurusha ni umwaka wo kugaragaza ubuzima bwa Kristo mu bandi reka mwami Imana mbere yuko tuvuga ngo tuzi Imana turakijijwe abantu bajya bidusomamo kuko hari ubuhamya dufite mwami Imana bw'ababanje kugukorera abagendanye nawe bajya bagera ahantu abantu bakabonamo Imana twebwe turashaka kugira ngo umwami ukomeze utwagure tugire neza uhu umugisha ababanye natwe ugire neza buri umwe wese mu byakora uhu umugisha basangiza abandi biganiro byo kuri Bohoka TV ubahe umugisha buri umwe wese ku byo akora kugira ngo Bohoka ikomeze yaguke uhu umugisha buri umwe wese mwami mbisabye nize mu izina rya Yesu Kristo amen Imana rero y'amahoro ibahe umugisha kandi bagirire neza hari cyifuzo ikibazo igitekerezo wagishyira muri commentaire ari byihariye haba kutugisha inama gusenga ushaka gukizwa ushaka gushyigikira umurimo w'Imana inama cyangwa igitekerezo watwandikira kuri nimero ya WhatsApp ubonaho hasi cyangwa se nkanakubwira nakamenyetso ko guteranya 250787 8 7 8 7 amahoro y'Imana abane namwe Imana ibagirire neza kandi rushaho kubafasha muri byose hari umuntu wigeze kumbaza sheri ngo kukingo buri gihe muri kiganiro ngo ndi kumwe na madamu ngo ubundi nkaza ngenyine nagira ngo mbabwire ko impamvu tukorana ikiganiro rimwe turi kumwe cyangwa tutari kumwe ni impamvu z'ubuzima ariko intego yacu niyo kugira ngo twubake famille yubaha Imana wowe wawe n'umugore wawe n'umugabo wawe gusangira bibiliya hamwe mukabiganiraho donc ni byiza bituma mubona ibintu mutari musanzwe mubona ni byiza rero ko mujya mufatanya bikarushaho kugenda bibafasha turabakunda cyane n'ukuri turabakunda muri abagaciro mu buzima bwacu amen so